murakomeje kwigiza nkana ibintu mukora nago biri fair. I swear nari zine bihindure babwiza ukuri kuzuye ngibigoma mukumbuye ndaje mbateme ibitwurire ninje bad girl ku murongo strong zanje ziruta rukingo mfite man yes ku mugongo uciriza ubufungo mena ubwongo small inside ku murongo this my city nyamirambo rumena mabuye nyiciri mongo nubusa gusa ni mumbise ton mukine saye ni wakabaha wowe babaye je kwa makuza ni ngwera juice cyangwa amashyuza of course ndacyarimo ku mfatiraho urugero ni Kevin ndirimbo rero ngiye nkunda nyine ndirimbo yakoranye na ririmba gusa n'umuvure dukora umutobe mutari ku rwungi bagure mama rubebe yaguze igitenge abasore bamwede banyurwe ni byeri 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 ngeza mu jini gushaka ibiceri gukoma imigere umusenzi ujya mu businza karoho imigezi we read the game the start the gang they want a dara and they more run the start is they don't escape put in faga barumva nyine featuring yange na Kevin yabirenze yes reka nizere ko mumeze neza abakunzi b'inyarwanda tv by'umwihariko abakunzi b'inyarwanda.com badukurikira platform zacu zose tunyuzaho inkuru zigeze zitandukanye uyu munsi rero nk'ibisanzwe ni mu kiganiro mumaze kumenyera b'inyarwanda upcoming artist freestyle ni ikiganiro kegera abahanzi bakizamuka abahanzi bafite impano zitandukanye mu buryo bwose butandukanye muri art uyu munsi rero dufite umwana ni vuga ngo umwana mwiza wumva umwana mwiza nkuko muri kwibona kuri screen za Nyarwanda TV umeze neza ariko meze bon funzemo cyakora abaraperi mufite ukuntu muvuga utuntu twanyu kabisa ya tuguha ikaze rero ku Nyarwanda TV in the house murakoze cyane urahabona ute se nakunze ni fresh meze bon ubwa kangaho wageze n'ubwa mbere maje wakunze gusa nakunze wakunda iki nyine ni heza aga nyine ikintu mabonye naga ariko natekereza aba dukurikije bari kukureba uri umuhanzi w'icyamamare ndi cyamamare uri cyamamare umuntu wisanze ahantu nkanga bari cyamamare cyamamare rero mu buryo bumwe cyangwa ubundi tuguhaye ikaze rero urakoze cyane mwijwi ry'uje ubuhanzi sibyo ugiye kuduha akapira ku ndirimbo wasohoye nshyashya nimbarukuza nukuza kw'amatungo ukuza kwanje zine kenti bishatse kuva ngo nuko nibwo waza mu rugendo rwawe rwa muzika yese reka tukwakire rero mu buryo bwa gihanzi utangire utwibwira mu buryo bwa gihanzi ngo ninje bad girl ku murongo strong zanje ziruta rukingo mfite man yes ku mugongo uciriza ubufungo mena ubwongo small inside ku murongo this my city nyamirambo rumena mabuye nyiciri mongo nubusa gusa ni mumbise ton mukine saye ni wakabahaye kubazimye kera ni ngaho mbataye gukoma niga subwenge nataye ni waheze inyanja udafite umusare ndapara majet ugapara migaya uracyari muto yankurusha imihari ndakunyuza zibiruka ica masiri macungizo hete zireba nk'imiri kuzamura genge mbikora natuza wowe babaye je kwa makuru uza ni ngwera juice cyangwa amashyuza of course ndacyarimo kuza ubabaye ajye kwa makuza uracyarimo kuza ibyo bintu ubisobanura ute kuza ubisobanura iki kuri wowe nyina ari ukuntu n'ubundi umuntu ntabwo abantu bose ariko baba bamwifuriza nyine ibyiza nyine ndikubwira nyine abata ntabwo wenda ari njye njyenyine uri kwivugaho n'undi uwo ari wo wese nyine ufite icyo arimo arajyamo utishimira icyo arimo arakora nyine nababara ajye kwa makuza aracyarimo kuza nyine nanjye ndacyari kuza ubwo utishimira ibikorwa byanjye n'ibimureba reka none se ubwo ko mba mbona ukiri muto cyane ibyo bintu bikurahe nyine uwukurebye face abona ko ukiri muto ariko uwumvise ibikorwa ashobora kumva ko utari muto ibintu bikurahe ahantu mbikura nyine ni ibintu bindimo nyine byanjye ku giti cyanjye nyine bindimo by'umwihariko umuntu ayakwitegeje nyine nk'uko urabivuze abantu uri mutoya cyane cyane akenshi wenda usibye no mu Rwanda ahantu hose muri rusange umuntu ukizamuka muri muzika afite umuntu yireferaho avuga ati uyu muntu afite ibikorwa birenze niwe muntu ndebera nkavuga ati uyu muntu rwose ndamutse ngize n'amahirwe ni umuhanzi ndamutse ngize nk'amahirwe tugakorana collab cyangwa se ya remix yenda nko ku ndirimbo ye runaka umuntu ufatiraho urugero ninde umuntu ufatiraho urugero ni Kevin urumufatira muhe buryo nyine nge nkunda nyine uburyo ibintu byabikoramo nyine ndi umufanawe urumufanawe waturimbira ku ndirimbo ze wakunze kimwe cyangwa ebyiri ntabwo yawe ntacyo tubwira ati genda musengize amahirwe nk'indirimbo igakorwa remix cyangwa se akanyemera tugahura indirimbo twayikorana aramutse anyemereye
ko tuyisubiramo twayisubiranamo bari yuturirimbira indirimbo ye rero ngiye nkunda nyine ni indirimbo yakoranye na ririmba yabaye okay yituririmbe nta kibazo guza n'umuvure dukora umutobe mutari ku rwungi bagure mama rubebe yaguze igitenge abasore bamwede banyurwe ni byeri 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 ngeza mu jini gushaka ibiceri gukoma imigero umusenzi ujya mu businza karonya imigezi we filime nyine ndi horoza ishyirwe cause migana woriwu byikorerwa rero goro maria goreta ari muri ramuhu Mbesko na nwa mata, kani nga hura nichaka, giwanyi lakara mata, mazi nyachere bana. Jini mwifatiri nyiturukai? Njine, ni kwa gu, ni gawo mwenye njine nukufata mwotu. Njine, nichino wa warakuru. Yes, mwaga mwache iskrivi na suwa nichi mwuru jindor kwa ruwa muzika. Asuwa ni, njine kariwe mwono nirefere huku ko, mwundo njine uvurja kwa ramo numuhanga. Numuhanga. Tujibuku mnanya, visanzure, virika wanyarugwana. Abakunzi b'inyarwanda bagukurikira n'abatari bakubuze bagiye gukumenya nyine bamenye ibyawe munya nuwa kamera kundyarya aha udusobanure n'indyarya ubundi kwicyo ari imbyino byarya ndyarya iyi mpamvu yaririmbye nyine ni ibintu bibaho mu buzima nawe wagiye uhura n'indyarya se ngiye nagiye muhura nazo ako nyine bitavuze ko nayirimbye nigendeye ho ngenyine ngira ngo buriya ari story yawe Oya ni ibintu nyine naririmbye bibaho mu buzima nyine bwa buri munsi ndyarya zibaho duhura nazo mu buzima bwa buri munsi ndyarya zo nahuye nazo nyinshi cyane Wowe buryo se Nyine birumvikana ushobora kuba aragiye nko muri studio ukora nk'indirimbo wenda nk'umuntu producer wenda akaba yayitwara ntayiguhe Oya cyangwa se mu bundi buryo Oya nyine no mu buzima bwa buri munsi n'inshuti zanje abantu nyine duhorana nabo harimo indyarya uhitwatura indyarya let's go read the game they start the gang they want a dara and they more run the start is sky they don't escalate putin faga read the game they start the gang they want a dara and they more run the start is sky they don't escalate putin faga baba as a post is the sms agree to wow you look agua don't like the shit baba as a post is the sms agree to wow you look agua don't like the shit gukatira katira dc ngamaniga shaka bakarage daramba kubena zero biruke ngamaze guhaba bashiritse ubwo bataho bufege bakumvara kuze nihuzo ndabata ndashaka ingagarizi ngarage ide gizo ndyarya ndiye amyesinye neizo shingo hora kucyangwe gaba baby niba kikoza yo madaje mora drip za danja bana niba kijya drip kubwe ibyo bikwena eh rizine barana wo mufu ndamara kripana je njumu ndahuza nabo mvuwa mwami wabami mu muziki read the game they start a gang they want a dara and they more run the start is sky they don't escalate putin faga read the game they start a gang they want a dara and they more run the start is sky they don't escalate putin faga baba as a post is the sms agree to wow you look agua don't like the shit baba as a post is the sms agree to wow you look agua don't like the shit don't like the shit fuck gizo ndyaza kgl shaka hidu shaka do bafitaga kumutwa bisaba kungu bahuje ubuyuda nitwe twanze ibyo bintu gizo mana twe twarazivukanye bafite ubuca kurugira ngo baranabyize bashaka dufatiye biz gusa twafashe yacu twanze ubwo bumwigira inshuti mukamenye byacu mugakina umuzenguruko ngubu ni sako sako tumenye ibyayitwaranze n'ubufezi ye kripa ngo ninje bad girl ku murongo strongezanje ziruturukingo mfite manies ku mugongo ciriza ubufungume n'ubwongo small inside ku murongo this my city nyamirambo rumena mabuye nyiciri mongo n'ubusa gusa nimumbise ton mukine saye ni wakamba hai kubaza imyekera ni ngaho mbataye gukoma niga subwenje nataye ni wahize inyanja udafite umusare ndapara maje tugapara migayo uracyari muto yankurushima ndakunyuza zibiruka ica masiri macungizo hete zireba nk'imiri kuzamura genge bikora natuza wowe babaye je kwa makuza ninkwera juice cyangwa amashyu of course ndacyarimo kuza mura genge bikora natuza wowe babaye je kwa makuza ninkwera juice cyangwa amashyuza of course ndacyarimo kuza nimuza ninyonga nigenderenze gero nubake mbasengere bicare hamwe nze mbaburire abatanega matwi mbacyurire zo juri mukora zituzuye nubusa gusa nge narumiwe imyotsi ibiri ngo murujuje iyo muhejeje nibwo mbanangije hari ikintu mbatunguje kandi mutuze mbakumbuze bwo ngukunde bakumbuze anyway mpowe niturize mu kibuga mbahaye rugari hanyuma fm dufate kigali ku mirindi nka za military ndi kuri mine ya newtoni muratubuze kuba ku isoko cyangwa ya drill nyijyane chicago ndi kubyango kumwera umukara ubundi butanga hindura ibara mu kibuga nka prayer mosara niko nza mwese mukenda gusara mukenda guhaba murakomeje kwigiza nkana ibintu mukora nago biri fair I swear nari zine bihindure babwiza ukuri kuzuye ngibigoma mukumbuye ndaje mbatemi bitwuri re nkari zine bihindure mbabwiza ukuri kuzuye ngibigoma mukumbuye ndaje mbatemi bitwurire twurire uraje bakumbuze ibigoma eh bigoma bakumbuye ubundi mwurire mbatemi ubutwurire mwurire kisa kurire nyine
Kuburire mu muziki dukomeze. Urarenza ariko. Merci beaucoup. Uwo umuririmba nkande. Jesus. So ndirimba nkande. Yendirimba nkanje. Ah, urambeshye. Tugira tugana ku musozo, niki cyakubabaje. Mu rugendo ariko uri mu rwamusika. Niki cyakubabaje umunsi utazibagirwa. Ariko nyine nkuko n'ubundi twabivuze indyarya n'ubundi kuri shooting ya video yanjye yirandirimbo. Narindi kumwe nyine n'abashuti banjye nyine. Yego. Turakora nyine banyereka ko ni ibintu byanjye babyishimiye. Yego. Nyine mbona ari byiza nyine twese twari twishimye. Ariko nyine nyuma nyine tuyisoza ari umuntu wambwiye ko ari undi mushuti wanjye wari uhari. Wavuze ko ategereje ko ino ndirimbo yanjye izasohoka agasohora iyiwe kugira ngo anzime. Byarabaye? Ntabwo nyine byabaye kuko nta hantu twari duhuriye njye nawe. Ariko nyine byarambabaje kuba nyine umuntu anyereka ko ari inshuti yanjye. Nkaba numva nyine ntekereza gutya. Niye namu wamugira? Nubuye butumwa nyine mbese wamuha? Ubutumwa namuha nyine ni ugutuza nyine akareba ibyamugenewe akaba ari byo bimubaho. Atagiye kuvuga nyine ngo arashaka gusenya ngo ibintu by'undi muntu kugira ngo agere ku bye. Ababyeyi bavuga yuko umwana ukiri muto cyangwa se by'umwihariko noneho w'umukobwa winjiye ibintu by'abahanzi bakavuga ko ashobora kuba agiye mu mico itari myiza, rimwe na rimwe bakaba batakifuza ko yabijyamo. Like nkawe barakwemerera wowe? Baragushyigikiye. Ku rundi buryo cyangwa se ku rundi ruhande hari ababyeyi batajya babyifuza cyangwa se barabona umwana bijya bati byarangiye yabaye ikirumbo. Abo babyeyi babahiye inama? Inama nabaha nyine buriya gukanira umwana cyane nabyo si byiza. Nyine uramukanira nyine ariko nyine hari ababyeyi bakanira abana, abana nyine bakajya bakora ibintu byinshi bihishe. Iyo nama wabaha ni iyihe? Abo babyeyi babuza bafata nk'umwana winjiye mu buryo bw'ubuhanzi bakamufata nk'umuntu wayobye winjiye mu mico itari myiza bakaba batakifuza ko ibyo bintu yabigenderamo by'ubuhanzi nyine, abo babyeyi ni iyihe nama wabaha? Inama nabaha ni uko nyine bareka abana babo, ariko nyine nanone si ukubareka kuko ari uwabijyamo, ari ukujya mu kintu kuko umuntu agikunze kuko agishaka nyine ashaka kugikora. Hari no kujya mu kintu ukigiyemo mu gakungu nyine ugendeye mu kigare. Nyine nk'ababyeyi bajya badushyigikira nyine bakabanza nyine pe bakamakinga sure yuko nyine ibintu dukora nyine ese tubigiyemo kubera ikigare cy'abantu tugendana cyangwa tubigiyemo ku bwacu. Ariko nyine utagiye kwita wangira umwana ngo nuko yabigiyemo ntuzi ubushobozi nyine bwaho bugarukira mu byo akora. Tugenda turimo dusoza. Ni iki umuziki usobanuye kuri wowe? Umuziki usobanuye ibintu byinshi. Usobanuye byinshi ku ibintu byinshi kuri njyewe. Yego. Naba mbabaye naba nishimye. Umuziki nyine uranamfasha mu buzima bwa buri munsi. Ugufasha ute? Nyine se nk'iyo mbabaye nyine njye numva umuziki nyine kugira ngo nyine numve nyine nuje muri njyewe. Numve nyine nongeye kwishima. Yego. Hari umuntu ufite gukorana collabo nawe se? Umuntu wifuza gukorana nawe nk'umuhanzi w'icyamamare nyine uri hejuru, tufata nk'uwo uri hejuru, nawe uri hejuru ariko none uri hejuru cyane kukurusha. Fati ndamutse ngize amahirwe nkawe n'umuntu mpuza nawe namusaba kurana? Yego, njye nyine barumva nyine featuring yanjye na Ish Kevin yabirenze. Yabirenze. Biramutse bibaye? Bibaye nyine byaba birenze. Byaba birenze. Ni iki wabwira abakunzi bawe nyirakanya? Ikintu nabwira abakunzi banjye nyine, umuntu wese unkunda nanjye ndamukunda. Abakunzi banjye nyine buri muntu wese unyereka ko ankunda nanjye ndamukunda. Yego. Kandi nyine nibakomeza kumfasha nyine nzabyishimira nanjye mbashimisha. Mu buhe buryo? Uburyo ubwo ari bwo bwose ariko nzabashimisha nyine kuko nabo nyine baranshimisha nyine. Nk'umuntu ukubonye ku Nyarwanda TV bwa mbere ni he yasanga ibikorwa byawe uretse hano ku Nyarwanda TV ndakubonye bwa mbere? Kuri YouTube nkore amazina nkoresha ni Rizine Kenti, n'ubundi kuri IG ni Rizine Kenti. Iyo ni iya mbere. Ya kabiri TikTok ni Rizine Kenti. Kuri Audio Maka ni Rizine Kenti. Hose nyine ni Rizine Kenti platform zose. Turagushimiye cyane. Murakoze cyane. So twari kumwe na Rizine Kenti, ni umuhanzi ukizamuka ariko ni umwana mutoya, ariko ku maso ubona ari mutoya, ariko iyo urebye ibikorwa bye ubona ari mukuru cyane. Ni umwana ufite icyerekezo ubona ko abirimo neza. Wajya kuri YouTube cyangwa se kuri platform ze zose ukamufollowinga, ukamushyigikira, ukamuha comments z'ibyo yahindura se cyangwa se icyo yakora kugira ngo akomeze azamuke agire icyo ahindura mu muziki nyarwanda nk'uko
nawe yagiye abyivugira mu kiganiro twagiranye. Rero ni inyarwanda.com cyangwa se inyarwanda TV, ikiganiro cyo nk'ibisanzwe ni inyarwanda upcoming artist freestyle. Njye mwari muri kumwe nawe director Melvin Pro, ndabakunda cyane, much respect.